Kiri mwese abakunzi b'ijambo ry'Imana aho muherere hose mukaba muri kumwe na David hateka Imana muri studio nkaba ndi kumwe n'umutumirwa hakuri Imana Emmanuel reka muvuge ko dushaka dukora ibiganiro kandi abantu mwe benshi muramuzi muramumenyereye kuri uyu munsi hakuri Imana turakwakira muri studio makuru yawe yesahimbaze turakwakira kandi twishimiye ko unyogora ku kiganiro cyacu mu byukuri wabanze kwibwira abandi bantu baba batakuzi kuko hari benshi bajye baza ku rugo rwacu kudusura bashyashya wafata umwanya muto ukabanza kwibwira abakunzi ndabasuhuje cyane Yesu ashimwe nitwa Hakorimana Emmanuel ngize umugisha wo kuboneka ahantu kugira ngo tuganire Hakorimana turakushimiye cyane nk'uko wenda mu minsi yashize twageze kuganira amakuru mfite hano nuko hamaze igihe cyane cyane ari umateraniro y'ibyumweru icyumweru kimwe kandi bambwiye ko ari wowe ukoresha amateraniro twagize umugisha ukomeye cyane ijuru ryaduteguriye ibihe byo gusenga icyumweru cyose ariko bikaba ari ibihe bitegurira irindi vugabutumwa tugiye gukorera Zareka ku kibuga ni amavuna azamara ibyumweru bitatu ibyumweru bibiri tuzaba dukoreraho ku kibuga ikindi cyumweru tuzaba turi kuri radio nkuru irirongwe ero ubu turashima Imana ko muri iki cyumweru yatwigaragarije kandi ku ngingo twari turimo turiga ijyanye no gutsindishirizwa turashima Imana ko abantu benshi batsindishirijwe cyagenze neza Imana yaratwigaragarije binyuze mu ijambo ryayo abantu baratsindishirizwa bagiye bava mu madini atandukanye hari abari muri ADPR mu madini yangaya yasengaga ku cyumweru ariko bamenye isabato bamenya Yesu babarira ibyaha bamenya ubuhanuzi dusohoyemo bafite amashimwe ngira ngo bamwe mwaranaganiriye baguha ubuhamya bw'ikimana yabakoreye rero uturimo turasoza uyu munsi ni umusoza iki cyumweru ni umunsi hari amashimwe cyane ni umunsi w'umunezero mbese ntabwo nabona uko nabikubwira ariko Imana yadukoreye ibitangaza bikomeye Nurese akuri Imana wenda ubushye twaraganiriye umbwira igihe wamaze wakiri ubutumwa maze ngiye kinini cyane none se muri amavugura uri murakora mu bihugu by'amahanga imbogamizi wabaho warahuriyemo nazo ni nk'izihe imbogamizi ntizabura kuko uwo duhanganye nawe ni satani satani abafite uburyo yaraboshya abantu bamwe babohera mu mayoga mu biyobyabwenge abandi babohera mu bintu by'amadini ku buryo umuntu aba yumva azajya mu ijuru kubera idini umuntu akumva ko azajya mu ijuru kubera ko bahamubatije mu mazi ariko mu by'ukuri abantu bazajya mu ijuru kubera ko bababariwe ibyaha bakoze babyawe na mwuka wera rero ubu butumwa nibwo Imana yampaye maze kubabarirwa maze kubyarwa n'Imana nifuje ko nabagenzi banjye nabo babona agakiza ntangira kububwiriza ndetse nifuza ko nabwiriza isi yose Imana rero yarabinkoreye muri ibi bihe by'ubuhanuzi mbona birahindutse habaho guhunga narabisobanuye ubushize ko byatewe na COVID-19 n'uburyo inyamaswa yari irimo ishaka kugenzura imitima y'abantu uburyo inyamaswa yashakaga ko tuyiramya binyuze mu kwihuza kw'amadini n'imihango yagiye yinjira mu itorero ariko byari byarahanuwe rero binyuze muri uko guhunga Imana mbona inzanye muri iki gihugu cya Malawi ariko nahuriye n'imbogamizi kuko nasanze abantu batari muri iki cyerekezo cy'ubuhanuzi dusohoyemo ndetse n'ubutumwa bwo kubabarirwa ibyaha babwiga igice izo mbogamizi rero ubu tuvugana Imana yazikuyeho ikindi ni uko turi mu ntambara zijyanye n'ibya politike
abantu bagenda bakurwa mu byabo bavanwa mu miji bajyanwa mu nkambi ariko nanone tuziko biri no mu mugambi w'Imana kugira ngo abantu b'Imana babonagakiza je mbibonamo n'umugambi w'Imana nubwo byagiye bigorana cyane ariko kuba abantu beshi bari mu nkambi tukaba tugiye kubabwiriza ubutumwa ibyumweru bitatu byose bari hamwe kandi nyuma y'ibi ngibi n'umutekano usongera uboneka kuri ku ijambo nashaka kubazaho uze ngo abantu bari mu nkambi nange rwisanzwe bizi ko sindi hangaha ndo muri Mozambique inzako nange numvisha mukuvuga ngo mu nkambi abantu birukanywe impunzi mukanywe mu migi zi mu nkambi none uvuze uko ari amaterne mufite aho ngaho mu nkambi kubyogajuru azamara ibyumwe bibinga bitatu gucyo uvuga mu bijyanye n'ubuhanuzi bese kuri kwa kw'impunzi zo mu nkambi z'abayobozi va mu migi zijya mu nkambi buri ari kintu agisono kirimo bijyanye n'ubuhanuzi ntabwo jewe mbizi neza impamvu bari kwirukana abantu ariko icyo nzi ngendeye ku byanditswe nuko Babuloni irimo irakora muri iki gihe kandi ngo mu bucuruzi bwa Babuloni harimo no gucuruza imibiri y'abantu ku buryo amareta yo mwisi agira uburyo ahererekanya abantu ariko bakabibonamo inyungu cyangwa se abantu bakagambanirwa abantu amafaranga gatangwa turashaka aba bantu ugasanga abantu bari kujyanwa nk'imbohe ariko baguzwe baguzwe batanze za ruswa kugira ngo babangamire bagenzi babo ibyo byose rero bituruka ku mwanzi bituruka kuri satani satani ubu yibasiye cyane iyisi ku kazi k'igihe cyo gisigari kigufi ari gukoresha ibihugu bikomakomeye bigapkinagaza ibihugu bidakomeye bari gukoresha abaperezida bamaze kumenyekana ugasanga barakurikirana abantu b'inzira karengane ariko nanone byanashoboka ko nabo bantu baba hari ibyo babaregwa bakurikiranwaho ariko buriya iyisi ni Imana yayiremye ntabwo umuntu akwiriye kwirukanwa ku butaka bw'Imana rero wenda tuvuye kuri ibyo tukigarukira mwiyobokamana Satani niwe ubuza abantu amahoro nta nubwo twe tujya twemererwa kwinjira mu bintu bya politike kuko twe icy'Imana yaduhamagariye n'ukuyobora abantu ku Mana ngo biyunge nayo bababarirwe byaba ari abo baperezida baba ari abakire bakomeye abo bose ni ibiremwa by'Imana baremwe n'Imana kandi bakeneye Imana ikindi abantu batazirikana buriya hari ibintu bibiri dusangiye twese kandi bigaragaza ko twese turi umuryango umwe nubwo habaho ivangura moko hakabaho ivangura bihugu hakabaho ivangura turere ariko ivangura ruhu twese twaremwe n'Imana twese turi umuryango umwe twese dukomoka kuri Adamu twese dusangiye ikibazo kimwe cy'icyaha buriya ari abazungu ari abirabura ari abakire ari abakene ari abakomeye n'aboroheje twese twibonye kuri iyi si kandi dusanga dusangiye ikibazo cy'icyaha kandi icyo kibazo cy'icyaha cyadukururiye n'urupfu kandi abaperezida barapfa abapapa barapfa abakire barapfa nta muntu n'umwe wiga amashuri menshi ngo bimurinde urupfu nta muntu n'umwe utunga amafaranga menshi ngo bimurinde urupfu ibyo rero bibazo bibiri rero bigaragaza ko twese turi bamwe turi abavandimwe turi bene Adamu buriya nta ukwiriye kukwirukana mu gihugu runaka nta ukwiriye kugutoteza bitewe n'uruhu rwawe uyumve ngo ubwo ari umuzungu wo uri umwirabura ko nta gaciro ufite uyumve ko niba ari perezida wo ukaba uri umuturage wo hasi ko nta gaciro ufite twese mu maso y'Imana dufite agaciro kamwe kuko twese dusangiye icyaha kandi dusangiye urupfu twese ruradutegereje ni nayo mpamvu twese dusangiye kwihana ari abakire ari abakene abazungu n'abirabura abo bafite ibintu by'ivangura moko bose bamenye ko turi abantu baremwe n'Imana twese kandi turi bamwe kandi twese dusangiye urupfu ikibazo cyacu twavukanye icyaha niyo mpamvu dukwiriye kwihana nagiye mbaza abantu usanga baba bafite ibintu by'ivangura moko ndabaza atari ko buriya hari nka kuriya abantu babura amaraso reka wenda dufatire nk'ibintu byabaye mu Rwanda by'abahutu n'abatutsi sibyo
umuntu akumva ngo nge ndi umuhutu undi nawe akumva ngo ndi umututsi sibyo buriye umuntu abuza amaraso abaganga iyo bagiye kumutera amaraso bajya kure niba ari umuhutu bajya kureba amaraso y'umuhutu kuko hari ibintu byo gutanga amaraso kugira ngo ajye yunganira babuza amaraso none se ubwo bareba y'umuhutu cyangwa kugira ngo bafashe umuhutu cyangwa bareba amaraso bareba amaraso twese turamaraso amwe ikindi kwa muganga ababyeyi bajya babyara kandi kiranga ku mwana ari muzima uruhinja iyo rurize baravuga ngo ni muzima iyo umuhutu abyaye uruhinja rurize ruri urwari rukavuga kuti uriyarize nk'abahutu oya oya ibyo bintu rero byamoko byazanywe na satani kubera icyaha kubera icyaha noneho nabakurikirana abandi ngo nubwoko burunaka ugasanga abantu barakurubanwa basanga abantu barahigana ibyo byose bikomoka kuri nde kuri satani niyo mpamvu twebwe tutajya mu bya politique tuzi ko ibintu byose by'ibibazo biri ku isi bituruka kuri satani yesaba cyane urakoze cyane nagaciyemo buriya nyine nk'abanyamakuru dufata ingingo zose twazizana ubuhanuzi politique byo tubijyamo ariko twisubire no aho twaturi mu yobakamana byukuri umaze igihe kinini cyane wumuvuga mu muri w'ubuvuga butumwa mbese wenda aha ngaha ahantu maze nk'icyumweru n'iki kintu iki kintu kiba cyarakuruhije n'iki cyakuruhije mu gitondo maze aha ngaha mu ivuga butumwa ikintu kigoye kandi kirusha abavuga butumwa ni gukura umunyabyaha mu byaha buriya ni intambara ikomeye cyane ariko binyuze mu bubasha bwa mwuka wera n'ijambo ry'Imana icyacu ni ukuvuga umwuka w'Imana agatsinda imitima kandi twe ntidufite ububasha bwo guhindura umuntu ariko buriya muri bibiliya harimo imbaraga abantu batazi ihindura umutima umuntu wari umusambanyi agahinduka umuntu wari umusinzi agahinduka umuntu warwanaga mu rugo akaboneka amahoro mu muryango we umuntu wumvaga adafite ibyiringira kumva Imana itamwemera akababarirwa akumva afitanye amahoro n'Imana umuntu akagira ubushobozi bwo gusubiza iby'abandi yatwaye bwo kwishyura abantu yambuye bwo kubabarira abamugiriye nabi iyo mbaraga iba mu ijambo ry'Imana ariko iyo tubwiriza kugira ngo umunyabyaha asobanukirwe ko ari umunyabyaha biratuvuna cyane kuko bisaba gukoresha ubwenge Imana yaduhaye igihe twababarirwaga kuko hari ubwenge bumanuka buvuye mu ijuru buturuka mu ijambo ry'Imana kandi mwuka wera katuyobora akatwereka ikintu cy'ingenzi gikwiriye gufasha abo bantu bitewe n'igihugu barimo bitewe n'imico yabo ariko nubwo umubiri uje unanirwa bitewe no kuvuga cyane ujya wumva uko mbwiriza ujya ubibona ku mbuga nubwo ijwi rijya ryangirika nka sarara ariko nanone ngira umunezero iyo mbonye abashima Imana ko baba bari nkumva umunaniro uhise ushira nkumva nishimiye kuba abantu bavuye kwa Satani bakaba basanze Imana rero ibintu biba bitugora ni ukugira ngo tubone abantu bemeye irarika ry'Imana kuko buriye icyaha cyatumye abantu banga Imana ku buryo umuntu murarika ngazaze mu materaniro akakubaza ati si dini ryanyu ni irihe se ko mutajya mu rusengero se ko mutabatiza ariko ntamenye ikintu cy'ingenzi ubu numubatizo nyawo numubatizo w'umwuka umuntu ababariwe ibyaha akakira mwuka wera mu bugingo yanga icyaha ariko umuntu ashobora kubatizwa mu mazi bakamubesha kabe abaye umukristo ariko mu gahe gato akisubirira mu byo yari arimo kuko amazi ntahanagura ibyaha amaraso ya Kristo ntiyari mu imbaraga yo kuduhindura umutima rero sinavuga ngo hari ibyangoye hari ibyananije kuko nanjye ubwanjye nkoreshwa n'Imana ntago ari kubw'imbaraga zanjye si kubw'amaboko yanjye kandi nibyo mvuga si ibyanjye ni ibiri mu byanditswe byera rero ntabwo navuga ngo naravunitse yego umubiri ni wabura kunanirwa guhagarara amasaha abiri atatu uvuga ariko nta muruho ubu birimo kuko si ibyanjye mvuga sawa cyane bakoze cyane kuri Imana turacyari mu kiganiro ngo cyari cyarangira hari abantu dushitse kuganira bambwira ko bumvisha ibyigisho barabwirizwa baratsindwa imitima baranaboroga none muri iki kinyamakuru
sanga mu babwiza butumwa bababwirije na urimo akibazo nagiza ko niwe kugikibaza abagenzi abatumirwa bavuze yuko ngo wigishije ijambo ry'Imana ngo bararirana no ngiye sinyiri cyo mu mutima n'abasubwo uwo mugabo nabo afite imiti yabakoresha abwiriza ubutumwa kiba ngo arize umuntu w'umugabo ambwo twaganiye umusaza ufite n'imvi ambwo ngo yararize nk'abana mu bantu ngo nangiye ngo ne usobanure abakunzi bivuga butumwa ba Loud Cry icyatumye wenda umuntu w'umugabo arira kandi nabandi benshi batandukanye icyatumye barira icyatumye barira bitewe nuko abantu badasobanukiwe iby'inzira y'agakiza bagira ukundi kuntu babyita kuko baribaza se koko umuntu w'umugabo yarira ariko turareba muri Bibiliya Bibiliya niyo yagiye isobanura uko umuntu yihana Bibiliya irahari rwose yifata Bibiliya itubwira impamvu abantu barira iyo dusomye muri Bibiliya tugasoma umuhanuzi witwa Zekariya uyu muhanuzi Zekariya yasobanuye impamvu abantu barira avuga ko biba bitewe nibyo baba babonye muri Zekariya igice cya 10 na 2 umurongo wa 10 muri yangana aha ku murongo wa 10 baravuze ngo kandi nzasuka ku nzu ya Dawidi no ku baturage b'i Yerusalemu umutima w'imbabazi no kwinginga bazitegereza giye uwo bacumise bazamuborogera nk'uko umuntu aborogera umwana we w'ikinege bazamuririra abashavure nk'uko umuntu agirira umwana we wifura ishavu uyu muhanuzi yavuze ko nibitegereza uwo bacumise bazarira mbere yuko rero tugera kuri iyi ngingo yitwa kwitegereza ndumva bibaye byiza nasobanura uko bigenda kugira ngo abantu bamenye ngo umuntu ashobora kurira byatewe n'iki kuko abantu banitondere cyane ibyo bavuga kuko buriya gutuka umwuka wera n'ugufata iby'Imana ukabyitirira Satani gufata iby'Imana ikoze ukavuga ati biriya ni Satani wagize kuba umuntu yarize haba hari impamvu iyo mpamvu niyo rero ngiye kubabwira kuko na Yesu igihe yarari hano kuri iyi si abwirije ikibwiriza cyo kumusozi yaravuze ngo hahirwa abashavura kuko bazahozwa umuhanuzi Ellen G. White yasobanuye iri somo mu gitabo kitwa Abahirwa nibande aravuga ngo gushavura kuvugwa aha na gahinda nyakuri ku mutima ubabajwe n'icyaha uyu muhanuzi yasobanuye iri somo avuga ko gushavura ari agahinda nyakuri ku mutima ubabajwe n'icyaha rero kugira ngo ibi bigere ubwo umuntu yarira nta umukubise nta uba mukozeho ntabwo ari imiti ariko nubundi uretse ko baba bivuze nabi bitewe n'uburwayi bw'icyaha Imana ifite n'umuti yatanze kugira ngo umuntu akire icyaha rero dusomye muri iki gitabo kitwa uwifuzwa ibihe byose iki gitabo gisobanura uko umuntu atsindishirizwa uhereye ku ntambwe ya mbere kugeza bishoje ku ipaji ya 245 yaranditse amagambo avuga ngo duhora tubabazwa n'ibikorwa byacu bibi ariko tubitewe nuko ingaruka yabyo atari nziza uko siko kwihana nyakuri gushavuzwa n'icyaha bivuye ku mutima ni ingaruka y'igikorwa cy'umwuka wera urumva ko gushavuzwa n'icyaha ni ingaruka y'igikorwa cy'umwuka wera umwuka wera ni umenyekanisha ubugoryi bw'umutima utitaye ku mukiza maze ukamutera agahinda kandi umwuka ni uducyamura akatugeza munsi y'umusaraba ngo twihane buri cyaha cyose cyongera kumutera ibindi bikomere iyo twitegereje uwo twacumise turizwa n'ibyaha byatumye agirirwa n'abaryo amarira nkayo atera kwanga icyaha amagambo ari hasi aravuga ngo abantu bisi uwo mubabaro bawubonamo intege nke
Numvanga abantu bavuga ngo kurira si ngombwa bo nabantu bizi. Babona uwo mubabaro bakabonamo intege nyu umuntu w'umugabo yarira. Ariko nubundi Yohana mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana 13:8 aravuga ngo mwuka wera naza azatsinda bisi abemeza iby'icyaha. Iyo mbaraga ya mwuka wera rero iva mu ijambo ry'Imana, Imana ikoresheje umubwiriza, iyo mbaraga igatsinda umutima. Uwasambanya akibonamo, umusinzi akibonamo, wahemukiye abandi akibonamo. Iyo mwuka wera rero gutsinza akakwemeza ibyaha, ubura amahoro ukagira agahinda ko mutima. Kandi uwo mwuka wera aguhishurira ibyaha n'ibyo wakoze kera utibukaga. Maze uwo mwuka wera akaguhishurira n'igitambo. Witegereza Yesu Kristo mu bitekerezo, ukabona uburyo yababaye, ukabona uburyo yapfuye, ukabona ko ari ibyaha byawe byamwishe, ibyo bigatuma umutima uremererwa kugeza ubwo umuntu atangira kurira arishijwe n'ibyaha bye. Noneho irindi tandukaniro ry'ibi bintu, hari abarira bakaboroga nk'uko uyu muhanuzi yabivuze, hari n'abashavurira mu mutima, hari n'umva aremere wafite agahinda. Ariko icyo Imana ibishaka ni ukugira ngo umuntu ababazwe n'ibyo yakoze kandi abicikeho. Tubonye ko muri aya marira hari mu mutima wo kwanga icyaha. Uku rero niko kwihana. Ntabwo kwihana ari idini, ntabwo kwihana ari ukujyanwa mu mazi ngo umuntu yabatijwe, ahubwo kwihana ni ukubabazwa n'ibyaha kandi ukabicikaho. Iyo umuntu rero ameze atya akapfukama akatura ibyaha bye, ahita yumva umutima uruhutse, agira amahoro yo mu mutima. Nicyo kimenyetso kimubwira ko atsindishije. Ngo ubutumwa rero tubwiriza, nanjye nibwo nakiriye muri 2006, ni ubutumwa butuma umuntu yiyunga n'Imana, ni ubutumwa butuma umuntu acika ku cyaha, ni ubutumwa butuma umuntu agira urukundo, ni ubutumwa butuma umuntu yitegura Yesu, agatangira urugendo rwo kwezwa, akihana, akiyunga n'Imana na bagenzi. Yakoze cyane. Okay, urakoze cyane gusobanurira iyo ngingo. Tubonye impamvu abantu barera bitego ni ugushavura kandi bikubona mwuka wera. Ni mwuka wera. Yabanye n'atanga mbasi umusawe umugabo. Kanzamaze icyo kibazo niba afite umwuka ko uzu kwa madini yo hanze yayobye. Akoshe imyuka mu bintu biza akoshe imyuka. Kamwe ngo fire umuntu akoye kona gukonera guhima. Akitura hasi. Akitura hasi. Nari nzi ko nawe ndari byo wabukoresha ariko sanze ko biva mu ijambo ry'Imana. Ari ikindi kibazo nabajije abantu ngo baravuga bati kugira ngo izo ngingo zigereho zo gutsindisha no kwizera ngo iyo ubabariwe bisaba ngo ubone ikimenyetso, ariko mbere aho ubone ikimenyetso urabanza ngo ukabona Yesu ngo ukanamukoraho. Mbese izo nyigisho wigisha cyangwa ibyanditswe, icyo kintu cyaba kiri mu byanditswe nk'uko tubibonye muri iki gitabo cy'Ibifuzwe byose, tubonye ko mwuka wera amenyekanisha ubugoryi bw'umutima, kandi mwuka ni uducyamura akatujyana ku musaraba twihane. Mwuka wera rero ni utuma umuntu areba ku musaraba, ariko si amaso y'umubiri n'ay'umutima. Kumukoraho ibyo bintu ntabwo bibaho, ntabwo bibaho. Aho umuntu ashobora gusenga mu bitekerezo bye ahumirije kubera mwuka wera ari kumwereka ibyaha n'uburyo umwana w'Imana yapfuye, akabona nyine ibyo bintu bisa nkaho biri kuba uwo mwanya, ariko ni mu bitekerezo, ntabwo ari ku mugaragaro. Abasoma igitabo cy'umugenzi mu buhamya bwa Byiringiro, nawe yavuze yuko yasabye Imana ngo imuhishurire umwana wayo amuhishurirwa mu bitekerezo. N'ubundi rero inzira ijya mu ijuru ni inzira imwe, ndetse Bibiliya ntivuga ngo mubaririze inzira za kera, inzira nzizi iri aba ariho munyura. Inzira ni Yesu Kristo, niwe nzira n'ukuri n'ubugingo. Uko yababariye abatubanjirije niko ababarira nabo uyu munsi. Gusa aho bitandukanye, abatubanjirije bashakaga igitambo, intama akayijyana akajya kuyitamba, ariko umunsi igitambo ni Yesu Kristo. Rero ntabwo ari ibintu by'amayerekwa, ahubwo ni bituruka mu mutima witegereje ibiri mu ijambo ry'Imana kandi ukatekereza. Hanyuma ikindi sorezaho ni kijyanye no kwizera. Yes, no kwizera. Nta kindi kimenyetso cyo gutsindishirizwa n'amahoro yo mu mutima. Ibindi bibaho ntabwo umuntu yabyita ikimenyetso. Iki kimenyetso nicyo abantu bose bababariwe. Nicyo kibagaragariza yuko bababariwe,
nuko Kristo agutura umutwaro w'ibyaha ukaruhuka mu mutima n'uburuhukiro bw'umutima amahoro y'umutima nicyo kimenyetso cyo gutsindishirizwa. Haravuga ngo nabonye isomo, numvise indirimbo, mbonye amasezerano, ariko atara nababarirwa ibyo bintu byari byanditse. Imana yibabariye umuntu amasezerano yose ari muri bibiri yabaraye. Ubwo rero nakwiye guhitamo isomo rimwe ngaryita isezerano, ahubwo amasezerano Imana yasezeraniye abana bayo yose ababaye ye ari ubugingo, ari imigisha yose, byose biba ari ibye kuko ababyawe n'Imana. Rero ntabwo ukwiye gufata isomo ngo Imana impaye isezerano ugasoma isomo rimwe ngo ni isezerano, kandi amasezerano yose ari muri Bibiliya ari ayawe, ahubwo ikimenyetso ni amahoro yo mu mutima. Ya abakunzi ba Radikali akaba ari Hakuyimana Emmanuel akaba ari gusobanura ibijyanye n'inzira yo gutsindisha abantu mu kwizera, ndetse ni ndabwo ubutumwa akunda kwigisha cyane. Gusa akenshi nabwo muzaza bumusanga mu byigisho by'ubuhanuzi, nabyo arabyigisha. No sakora Imana twana ku musozo dutangira ikiganiro, tubwiye ko nyuma y'amateraniro hari n'amateraniro agiye kubera aho ngaho mu nkambi kareza muri ibyumweru bibiri. Ni iki wasaba nk'abakunzi ba Loud Cry, abakunzi bivuga ubutumwa ku isi hose, kuko turabizi neza ko isi yose baratureba baragukunda cyane, ni iki wabasaba muri aya materaniro bagufashamo? Icyo nababwira, icya mbere bakwiye kumenya ko turi mu isaha yo gutaha. Nubwo ntababwira umwaka cyangwa se amatariki, ariko dufite ibimenyetso bifatika ko mu gahe gato cyane tudatekereza umwami wacu agiye kugaruka. Kubw'ibyo rero turasaba abantu bakunda ijambo ry'Imana kandi bifuza ubugingo kwitegura gukura inkomyi hose mu nzira, gutegura imitima yabo gutandukana n'icyaha, kuko Imana yanga icyaha. Nubwo icyaha cyaba ari gito bingana gute, ntabwo kizinjira mu ijuru, kuko Imana ikeneye abera, kandi inyamaswa igiye kurwanya abera. Kandi abazihanganira akarengane gaheruka twamaze kukinjiramo gatewe n'igishushanyo cy'inyamaswa, Bibiliya nivuga ngo aho niho kwihangana kwabera kuri. Turabararitse rero kuzakurikirana ibi byigisho, tuzabinyuza kuri YouTube, kuri Zoom, kandi na radio bizaba binyuraho. Abantu muri iki gihugu cya Malawi bose bazaba bakurikiranye ubwo butumwa, buzaba buhamagarira abantu guhunga, gusohoka muri Babuloni y'ibigaragara n'ibitagaragara, kwihana no kwiyunga n'Imana bidashingiye ku madini. Ntabwo rizaba ari irarika rikubwira ngo va muri iryo dini uze muri iri, ahubwo ni irarika rihamagara abantu kwitegura ngo tujye mu ijuru, kuko Imana yaremye abantu bose bakunda. Nta vangura ry'amadini yigeze izana, ibi byazanywe n'icyaha. Kandi yatanze umwana wayo apfira abari mu isi bose, ntabwo yapfiriye abadive ngo abadeperi basigaye, ngo abakatolika basigaye. Abantu nibakure mu mitwe ibintu by'amadini bibarimo, aho basange Yesu wabaremye, wabapfiriye, wabateguriye aho bagomba kuba. Ntabwo umuntu yigeze ategurirwa kurimbuka, umuriro w'inkazi wateguriwe Satani n'abadayimoni. Abantu bagiye rero kurimbuka, nyamara Imana itari yigeze bateganiriza kurimbuka, ahubwo bateganirije ubugingo muri Yesu. Rero rizaba ari irarika rihamagara abantu gusanga Imana ngo ibababarire ibyaha, kandi bitegure kwimurwa, kuko isaha yo kwimuka igiye kujya mu ijuru. Urabona uburyo iyi si irimo igaragaza ibimenyetso byo kurimbuka. Aho isi yose ishyigikiye icyaha cy'ubutinganyi, aho ibihugu bimwe na bimwe bizamura amabendera y'abatinganyi, aho abantu batangaza igikombe cy'isi cy'abazarusha abandi gusamba, aho bakora ikintu cy'ikirobo abantu bakajya kugura uwo mugore ari ikirobo ngo bajye baryamana. Urumva isi igeze? Yesu yavuze ko nitubona ibimenyetso nk'ibyabaye i Sodoma tuzamenya ko isi igiye kurimbuka. Rero bavandimwe, si igiye kurimbuka, mwitegure. Abatekereza ko hari ikindi gihe, abapasiteri bamwe nibo babwira abantu ngo nimuhumure ngo ni amahoro, ni amahoro. Ariko n'ubundi Yesu yaravuze ngo ubwo bazaba bavuga ngo ni amahoro nta kibi kiriho, nibwo kurimbuka kuzabatungira. Rero turabararitse kuzakurikirana ibyo byigisho. Mu ijambo ry'Imana harimo imbaraga, nubwo turi kuburira iki gihugu cyane, turifuza ko isi yose yahinduka, kamenya Yesu,
kamenya ikibazo amadini afite muri iki gihe. Kwa madini yarihuje akaba yobowe na leta, akaba ashyigikiye ubutinganyi, akaba ashyigikiye gukuraho amategeko y'Imana, bakaba barimo barazenguruka isabato ngo bayihirike bayivaneho. Natwe Imana yaradutoranije muri iki gihe tuvuge mu ijwi rirenga kandi twiteguye no kugerekaho n'amaraso yacu. Ntabwo barero dufite tuzagaragaza ibyaha by'ibihugu, ibyaha by'abapapa, by'abaperezida, tugaragaza ibyaha by'abanyabyaha. Duhamagara umuntu wese ku rwego arimo gusanga Yesu atitaye ku cyubahiro cye nubwo y'abaperezida buriya yakwihana. Uruzi ko na Nebukadinezari azajya mu ijuru kandi yari umuperezida ukomeye. Ariko irarika ubutumwa ba Danieli babwirizaga byagiye bimwegereza Imana n'abaperezida rero nabo n'abantu baremwe n'Imana kandi Imana irabakunda. Baretse gukomeza gushimuta abantu no kwica abantu no gukandamiza abantu no gukomeza kurenganya inzira karengane, bagasanga Imana bakihana n'abaperezida bazajya mu ijuru. Keretse uriya munyabugome uri muyobyisi uri guteza ibyorezo, Satani ngo amuhaye imbaraga, ariko nawe tuzamena amabanga ye. Ariko buriya amabanga yamenetse yagwe yakwiha no umunyabugome. Umunyabugome yaciriwe iteka. Nibishoboka. Buriya hari abantu bagera ahantu barengura urubibi kwihangana kw'Imana ukaba kutagihari. Iyo mpamvu abantu bose muri ibi byigisho aho bazaba badukurikiriye hose ku isi, umuntu uzatsindwa wese azababarirwa. Ko Mwuka Wera ni utsinda imitima. Ikimenyetso cy'uko Umwuka Wera kikuriho ni ukumva utsinzwe, kumva ukeneye agakiza. Ariko kumva ahubwo umuntu uri kubwiriza ashaka kugukiza, wowe ugahita ucura imigambi ahubwo wo kumugirira nabi. Ikimenyetso cy'uko Umwuka Wera akuva. Umwuka Wera ari kuva ku bihugu, Umwuka Wera ari kuva ku bantu binangiye, Umwuka Wera urema arava ku isi buhoro buhoro. Ariko muri urwo muri uwo muvurungano natwe dukomeje kubwira abantu ko isi giye kurinda. Ya murakoze cyane kuri Imana gusa nkuko mu kanya nimubwiye ko tugiye gusoza. Ariko arakabazo gato kamatsi kumisengira mu minota mike cyane kandi iza ko nawe dukurikira nabo bashobora kugira. Utubwiye uko igihe tugezemo ukwije ibyanditswe yuko tugiye gutaha. Turafite gutaha. None se wenda nkawe usanga usoma umusanzu ubwiza ubutumwa. Ni ibimenyetso waba uzi muri ibi bisigaye ngo dutahe. Ibimenyetso bisigaye nuko ubu twamaze kwinjira mu karengane gatewe n'igishushanyo cy'inyamaswa impuzamadini. Igisigaye nuko ubu bagiye gushyiraho umunsi umwe wo kuruhuka. Icyo ni cyambere. Bitewe n'impamvu ibyanditswe bigaragaza imihindagurikire y'ikirere, ihungabana ry'ubukungu, ibi byorezo, imico mbonera, ibyo byose bazabigira urwirwazo kugira ngo isi igire amahoro n'umutekano, nuko abantu bose baruhuka umunsi umwe. Ariko bazaba bahiritse ubutabera bw'Imana, bahiritse amategeko y'Imana. Ariko ibyo byaratangiye batangiye kubikora. Ibyo rero nibibaho abana b'Imana bazahagararira ukuri, bazahigwa, bazamburwa uburenganzira bwo kugura no kugurisha bitewe n'uburyo bwa sisiteme bari gukoresha bw'ikarita y'ikoranabuhanga. Indangamuntu y'ikoranabuhanga izabikubiyemo ibintu byose, imitungo y'abantu n'ibindi. Ibi byose birimo bigota kugira ngo umwana w'Imana azibona ahantu atemererwa kuba yava mu gihugu ngo ajye mu kindi, atajya kugura cyangwa agurishe keretse afite ibyo byangombwa. Ariko nyuma wenda tuzabisobanura mu buryo bwagutse. Nimbona uburyo bwo kongera kuboneka muri iki kiganiro nzabisobanura mu buryo bwagutse. Rero muri ako karengane k'abana b'Imana nibwo hazaboneka imigabane ibiri, abashyizweho ikimenyetso cy'Imana n'abafite ikimenyetso cy'inyamaswa. Rero Imana izasuka ibyago birindwi, mbere ho gato izasuka ibyago birindwi ku bantu bafite ikimenyetso cy'inyamaswa. Bemeye kurwanya Imana, bemeye kuramya mu buryo bunyuranye na Bibiliya, bemeye kuramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo. Rero nk'uko mu byashyizwe 14 umurongo wa 9 habivuga ngo umuntu naramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo agashyirwaho ikimenyetso cyayo mu ruhanga rwa cyangwa ku kiganza, uwo ni uzanywa ku nzoga ariyo mujinya wayo. Uwo mujinya ni ibyago birindwi bizasukwa ku bantu. Igitangaje rero
nuko mu cyago cya karindwi aricyo Yesu azazamo tugataha. Rero ni hafi cyane. Ntabwo twabibarira imyaka 10, ntitwabibarira imyaka 6, 5. Imana nibifite mu biganza byayo, ariko tugiye gutaha. Nzasobanura ibimenyetso bisigaye mu gihe tuzaba dufite umwanya. Ya murakoze cyane kuri Imana Emmanuel ndetse nawe bateze amatwi cyangwa nabare bagakino kiganiro. Murakoze cyane ku busobanuro mu cyo duhaye gusa mu minsi iri imbere nawe tuzongera tuguhamagare. Dufite ibibazo byinshi tugomba kukubaza, hari abakunzi bawe bafite ibibazo byinshi byinshi. Mbese ntuzigere urambirwa kuzana mu studio, tuzatora tugukenera tugize ikiganiro cyiza. Ubwo sindi niba ari ijambo wabwira abakunzi bawe mu gihe cy'iminota mike cyane ngo dusoze ikiganiro cyacu. Icyo nababwira soza ni ukubasezeraho kandi ndabasabira ngo Imana ibahe umugisha kandi namwe ndabashimiye. Ikindi baca bugufi tugasenga isengesho. Urakoze Mana yacu, tugushimiye kudukunda kandi tugushimiye ko utwitaho muri ibi bihe. Ntiwemeye ko tujya mu rujijo kuko wavuze ko ntacyo uzakora udahishuriye abagaragu bawe babahanuzi ibihishwe byose. Tugushimiye ko wabiduhishuriye mu gihe wavugaga ko abanyabwenge aribo bazabimenya. Waduhaye ubwenge mvajuru, utubwira isaha duhagazemo kandi utubwira ko tukwiriye kwitegura. Barakoze Mana. Reka rero Mwuka Wera akomeze kubana n'abantu hirya no hino ku isi mu izina rya Yesu. Amen. Yesu agiye kuzaba.